Ariko n'abadiaspora barimo hano bazamuke nyabuna. Abo ba diaspora se bari he? Rero ntabwo tubanza tutangiye gucurika. Abadiaspora rwose murimo hano muzamuke, muzamuke mu blessing umukobwa wanyu. Tugutinya wowe, usigaye ugira Kapitesi we, yo. Abadiaspora bari abakera, mwana wanjye. Umuntu urya umushyushyu w'intoryi se? Mba nkubwire man, abadiaspora bose barahabutswe, Bari abakera. Babaye utugona. Ese mwabaye Amafaranga nariye 2020, njyewe n'umukozi wanjye dushobora nk'icyumweru twishyuririza bikarangira. Nta makuru ufite Umukozi wowe. w'inda yawe. Ariko man, wabona umwanya wo kwirirwa ukorera amafaranga wirukanka muri iyi Kigali, urumva? Warangiza ukabona n'umwanya wo kwirirwa uteka. Man, shaka man, mujye mutanga akazi, abantu baba bakeneye akazi. Man, ushaka nk'umuntu uhera nka 5 ku Ninde kwezi. mukozi waza kuba ahantu hari inzara? Anahembwa 5 Hari inzara? ku kwezi. Ntabwo umukozi aza gukora hari ahantu hari inzara. inzara. Oya, inzara iza gakeya man, ntabwo inzara ihoraho. Inzara ishobora nko kuza nka rimwe mu kwezi, mugakubita nyine nk'iminsi 2 mwirira nk'umushyushyu w'intoryi. Ni ukuri kavuke, njyewe ibintu Ariko man- bizanshimisha pe ni ukubona bavuye kuri Yago. Kavuke nawe uradusubiza. Byaga ariko namuvuyeho man, twabisoje. Ntabwo nzanye ibya Yago ngewe. Ariko n'abadiaspora barimo hano bazamuke nyabuna. Abo ba diaspora se bari he? Rero ntabwo tubanza tutangiye gucurika. Abadiaspora rwose murimo hano muzamuke, muzamuke mu blessing umukobwa wanyu. Tugutinya wowe, usigaye ugira Kapitesi we, yo. Abadiaspora bari abakera, mwana wanjye. Umuntu urya umushyushyu w'intoryi se? Mba nkubwire man, abadiaspora bose barahabutswe, Bari abakera. babaye utugona. Ese mwabaye Amafaranga nariye 2023. Usigaye mubatugurira ngo muri imfubyi kandi mushaje. Mukazana ibi. Babagize bata. Oya, abantu basigaye oya, abatipe basigaye bazanamo inzara bamwe na bamwe. Man, urajya ku mudiaspora Bazanye ubugegera bwinshi. ukajya kumutura ibibazo bya famille y'iwanyu. Umuntu ajya kutura ibibazo umudiaspora, ibibazo bya Ariko se famille y'iwabo. Kavu, umva nkubwire, n'abadiaspora nabo. Iyo uzambwira ngo ukure kuri uwo mushyushyu w'intoryi basi. Ngo uri umudiaspora wa Dubai, ngo urimo Ariko se hera aka kanya ibintu ntimukavuge ngo inzagiye ngo ye code cyangwa ye mobile money. Shira ngaho yumvira. Shangiye umva ikintu narahiye Miya, umva ikintu narahiye. Mu bintu byose nzakora, amafuti yose nzakora hano kuri Twitter, sinzajya muri DM y'umuntu ngo ngiye kumusaba. Kujya muri DM y'umuntu ngo wampaye. Umva, nanjye icyo sinzagikora, ariko nambwira ngo zana MoMo yawe, nzajyayo. None se ari ukubivuga ngomba? Kandi nabwo Chapu we, nabwo None se nzamuha MoMo yanjye nta rindi jambo ndengejeho, ku buryo iriya screenshot ni Uko bimeze, njye nguha MoMo nkavuga ni murakoze, nkanaseka. Ya ma lettre bandikiraga hazi, ninde wayasomaga cyangwa ninde wayandikaga? N'izaza. Ayahe ma lettre? Umwe wese bamwibutsa. Ayahe? Ngo umutura ngo Ayahe ibibazo, ma lettre, ngo man? mukuru wanjye ngo ari mu bitaro, ngo iwacu ngo inzira riva, none mutangiye kwiga. Yampaye inka rero. Abo ngabo ni ba peace maker bagonge, ntabwo Ahaha. Njye ngiye gutabaza nk'abakiri. Ahubwo umunsi hazi yafashe ntuzo DM akayita hanze tukiga. Oya, hazi ibyo afashe screenshot rwose akajana hano hanze, abenshi mwasiba, njye sindimo. None uri Nibyo. kwigurutsa ngo ntabwo ngo uzakora, ubwo ushaka kumva ko n'ibya kamera. Umva nkubwire man Miya, izina ry'Imana, ngiye mu makosa yose nzakora, sinshobora kujya muri DM y'umuntu mubwira ngo wampaye, ngo wangurije, ngo wandemeye. Man, ibyo bintu bimeze nko gusaba izina mu makosa yose kuko mu kintu nzi kirangiza abantu hano kuri Twitter cyitwa screenshot za DM. Baguhaye Ibyo bintu nabimenye baguhaye kera. Byagenze gute, Kavuke? Nanjye si. Aha, umva kuri kamera rero nkubwire, umva kuri kamera, umva rero kuri kamera nkubwire man, peace maker, kamera, niba wibuka neza. Nabikoze hano ku karubanda, uri kumva? Nabyanditse hano ku karubanda. Ibindi bintu twavuganye twabivuganiye muri DM. Ese Kavu, ikibazo ni ugusabira DM cyangwa ikibazo ni ugusabira ku karubanda? Byose ni kimwe. Oya, buretse nkubwire, reka nkubaye defo rero. Dore ikintu mwiteranya rero, dore ikintu mutazi. DM nizo mbi Miya, DM nizo mbi byatari. Ntabwo uzi DM. Uzi ko umuntu rero DM bazi ko ari umukapo, tukaba tuzi ko Peacemaker ari umuntu w'umukapo. Ntabwo mwe muzi DM sha, ntabwo baraza na DM zawe uhita ureba nk'iyo. Wasabira ku karubanda byose ni ugusaba, uko wabisigiriza kose. Ku muntu agahita azana ibyo bya DM, nicyo kintu uri kwirinda, ariko gusaba aho wasabira hose upfa kuba wasabye. Kandi ikindi, njyewe nta umva nkubwire man, njyewe umva nkubwire, njyewe ntabwo njya nsaba, urumva, ngo wampaye amafaranga. Baravuga ngo usaba byinshi kuko ubwami bw'ijuru ari ubwe. Wowe bakumanure. Oya, aho utangiye kuvanga ijuru n'amafaranga. Umva nkubwire Kavu, aho wasabira hose gusaba ni ugusaba. Oya, reka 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 reka, gusaba si ugusaba ahantu hose man. Umva nkubwire, umuntu usabira muri DM kwirinda nuko wohereza abantu ugati n'imyendereza ntabwo. None se ubundi Kavu uri kwihisha iki? Miya, reka, uretse ntabwo nyemba nihisha. Miya, reka nkubwire, uyu mupeti umaze iminsi arimo kuvuga, barimo bavuze ngo ni umusikama n'ibiki byose. Dubai. Uzi njyewe hari udu screenshot nagiye mbona muri DM, abatipe, hari umutipe wambaye aga screenshot man nyine k'ibiboro nyine yamwanditse nyine amusaba amafaranga n'ibiki man, staff yamubwiraga nk'izo ngizo. Noneho hari ukuntu abantu baba bakuza hano nk'umukapo, ukaba nyine uri aho ngaho uri umukapo, ariko wirirwa muri DM z'abantu z'abakobwa basaba amanudes, urumva, wirirwa ama DM y'abantu babwira ati wandemeye k'inzara inyishe, ngo wangure ebyeri, urumva, ibintu nk'ibyo ngibyo. Ariko man, iyo umunsi wawe wageze DM zawe, ibyo kwanga umunsi wawe, umuntu wazana DM yawe, izina ry'Imana man, ntabwo DM ingana na screenshot yangaha kuri muntu karubanda. Umva, nimba usabira ku karubanda, nimba usabira DM, njyewe mwese mufata nk'abasabirizi na apu. Nese byose si ugusaba, si ugusaba, ahubwo ni sisitemu ukoresha mu gusabiriza kwawe, ukoresheje sisitemu. Ni ugusaba, sisitemu bigatandukana. Hari sisitemu ya bucece, hari na sisitemu ya karubanda. Oya, sisitemu ya bucece niyo mbi, kandi njye mbigisha mani, dore. Oya, niyo mbi gute? Wasabira mu Erega hari abantu basabiriza mu ngo, hari n'abasabiriza mu mihanda. Umusabiriza ni abasabiye, kandi bose barasaba. Kubona ni abasabiriza mu mihanda. Abo mu ngo akenshi baribanga ya ba nyir'urugo. Ba nyir'urugo iyo umaze kubigira akamenyero, hari igihe afunga gate akavuga ati sinzongeye kumubona aha ngaha. Ahubwo abasabiriza ku muhanda bajye babaca, urukumva nibo babi, ni nabo leta yanga buriya, bateza akavuyo mu ngo, baraniba. Abaye bari abasaba mu rugo bo ku mihanda, wakwandika imyenda ataje gusabiriza ntahita ayitwara, bari aho ku mihanda nibo babi. Rero abantu basabiriza ku mihanda, gusaba ni ugusaba. Yewe tujya ko no ku karubanda mani, nangaha njye ntanasaba mani, njye nta nubwo nanasaba nangaha ku karubanda. Njye byabaye rimwe nisabira inkunga yo kugura kamera, urumva, umva nkubwire Miya, njye byabaye angaha rimwe nisabira inkunga yo kugura kamera, umuntu wazana nayizana screenshot, undi muntu wenda ndi gusaba amafaranga umuntu nyine nibyo nuko wamusigiriza ngo abantu ngo basabire mu bikari ngo nibo babi. Oya, gusabira muri DM, umva nkubwire ko iyo DM zawe ziza aha ngaha, wibuka, reka nkwibutse umuntu, mujya mwibuka story y'umuntu bita ngo ni Sisa, urumva? Sisa muramuzi, muzi nyine ukuntu yaraburije, kandi ahangaha kuri Twitter nta kintu nyine aza kuvuga kuri public, ariko muri DM z'abantu ari ubwiza. Oya, kuba twamenye nyuma ko ajya asabiriza na Kavuke ko tubona public, ujya ngo hari utandukaniye buriya. Oya, turatandukanye. Mu mutwe wawe niba reka nkubwire kujya DM z'abantu umuhanda udasubiza wumva Josena ku muhanda ntabwo ntabwo urasiba uzi kuzana abantu babiri bamwe bose bazana DM zihuye ukuntu basikaminze icyarimwe nakandika.